gukubitisha inkoni ngufiya kayikwasa ariko ngutwe kayeha mu gutwe naga ko inende yatumye hanwirwa ubwo ikitumbona iki he banyima ka pase ariko ko bara bose banyima kazi ubwo rero mugiye banyima kazi umuntu ashakira ubuzima hano hose yara ubundi kubushakira mu kubumba ano mavaze nkazana nayagurisha n'abazungu akama amafaranga menshi ahagije kuko nigeze no kumuhamagara ntafata telefone arambwira ubundi cyangwa akambwira ngo ari mu nama ubwo rero ubuntu uyo muhamagaye akajya ambwira gutyo nanamureka kera babitaga abatwa ariko ubu ngo babita abatsanga butaka abasangwa butaka abatwa ubwo babaga ari abagabo abagore abatwakazi Yes ndagusuhuje cyane mukunzi wa Five Guys TV nizere kumeze neza cyane nitwa Junior umusore wanyu utagiye ubuntu imigozi muhambira ndabakunda cyane mu byukuri cyane cyane mwebwe mwakoze subscribe kuri channel yacu naho tarayikora ikora kakanya kuko ntabwo urakererwa maze tujye tubana muri byinshi bigiye bitandukanye nanone twagarutse kwa masegonda mu byukuri impamvu nkunda gukoresha ngo ntagonje muri imigozi impambira no kubera ko uhoraho mba mbona buri munsi ashyira imiyaga ibintu bikagenda bimera neza nawe rero jyo mwiringira ibintu bizajya bigenda neza kandi musenge umugabo ntanga ni masegonda ni uzi ibyo bintu ni uzi ukuntu imana igi mushyiriramo imiyaga bigakunda ndabeshya imiyaga yamakosha ni ndyankurye banje baguza kare mba nabivunikiye sha reka umva reka nyavugisha kuri gakera mbwiye ngo nzazira kuvugisha kuri ako ari ndirimba bigeze baririmba ngo kuri niko kuzatubatura mu shaka kora mu baswe ni nibyo afite umumaro koko kuri niko kuzatubatura kuri ni kwica umutumira n'undi wapi nawe ndira nkara hizo ya yikiraro reba sonatibe ura musunsa yagirwa na ngaho dutembera eh nabasaba mu gihari kunuhahiye abantu ubu mwatangiye kwibaza impamvu uwitwa nyina wambogo yicaye hano nyina wambogo muramuzi muri filime nyarwanda no mukino wa filime nyarwanda ariko muri kwibaza impamvu yicaye hano mu mabumba aho babumbira inkono nyina wambogo ndashaka kumbwira abantu babumbiza inkono ubundi kera uretse kera bitwaga gute kera babitaga abatwa ariko ubu ngo babita abatsanga butaka abasangwa butaka abatwa ubwo babaga ari abagabo abagore abatwakazi uyu se ko yishimye oh la la ubu bitwa gute mase ko potier mais tout du haut potier que ne vend sans que le développe potier azene gifara reka tumubaze ibyo vuze ubwo uvuze ngo iki mukiye arabyumvishije n'umuzungu arabyumvishije uvuze gute mu kinyarwanda ndavuze ngo aba ni abatwa n'abatwakazi bakora imirimo dukora None urabeshye uhereye none kubisi yatangira kurema kwemera kwanyura guye niko tumeze kwemera kwabagabo b'iki gihe ako ntavuga abana wowe ndukere wenda kumitana ubundi uguru umwana wowe ugende umugabo so ubuze imyaka ingahe abantu batancisha amijisho bazi ko ndi umuntu muto bagasanga ndashaje ariko reka twiganire na masegonda ndetse na nyina wambogo nyina wambo filimu zivuye mumeze nka Majide Black wagiye mu mafirigo filime nzivuye ntese ko banyima kazi he banyima kazi pase ariko ko bara bose banyima kazi ubwo rero mugiye banyima kazi umuntu ashakira ubuzima hano hose yara ubundi kubushakira mu kubumba ano mavaze nkazana nayagurisha n'abazungu akama amafaranga menshi ahagije Yungu yabumba inkono amavaze ajate uzikumba amavaze eh nabyo eh vazi iyi ni vazi yazamutse burya cyagiye nsaba kwa babana kwaomaga ibyungo imaho tubanza ko ibyungo birahembura iyo bibaye ibyungo 10 mu minsi ibiri ureba udukwirwa cyo twatse ugacanira ukanya ugashyira umuturage hari ugakenya kongo wenda hano mu mujyi wa Kigali murashaka kurengwa umuco nyarwanda ariko abantu bakunda inkono nyine mwivuga inkono zitwa inkono z'intwatwa nta cyazihiga mu kuhisha ibyo neza nubwo babyanga ariko ni ukuhohotera ababumbyi cyane nta ndwara irimo ibumbano nta n'icya ntabwo urabyumva mbese ntabwo uranabimenya umwuga w'umurimo w'icyungo ni ugutekamo ibyo kurya abantu bakarya naga ricyo kubumbira kujyana kwa ndyoshya hari dera ni kwa ndyoshya rega imana irareba hariya
na haja haji imibiri yacu nago ajye ibyungo tubumbira kubitekamo uki tumva niki nabyumvise yaho ngo nibumve izabacinya Simon muso hanyuma nyinamo bwo babije muterero sebri koko ariya na babamenya nabande nabande nabasamusure barimo barakora ama projet ya filme na bakamyonyombya nabandi wowe uje mu byungo ute namavaze ngende mu byungo gutya nyine namavaze kubera ngiye banyumya kazi nabura babamenya birashatse bamakazi kuko kuba barakanyumye rero nashakiye ubuzima ahangaha bwo kubumba uburi muri riga kubumba inkono ndi gushaka ubushakashatsi bwo kugira ngo namavazi byose nzabimenye zagiye nkira abazungu bangurire yee nimbabura ubu ngubu rero uyu nguyu masegonda yarakubwiye ati uyu nawo numwuga urifaturaza hano uravuga uti nge ibumba waho epfo riruzuye ubugiye kujya ujya kurizamura ryikuru rizane hano mu bumba ngiye kuzangikora ndizane masegonda tubumbe rwose tugurishe tubone amafaranga Sibya masego nibye rwose wabonye umusitari uri yagure nitubakumenye neza muzatuvuganire badoshyana ku muhanda haboneka ba muhanda abazungu zaje batubona ubahangara ni muri Kosovo nako washaka kutubona ni mu cyaro cyahirira abantu kuburyo amavaze mu ntere niyo badushya ku muhanda abishenye babakoze nuko babandi birundo baza kuturwanya kuko atari mu society yacu nako batuderanje ahubwo nabo bababoneyeho dore ko basigaye bazara mu mujyi bakabirukankana kandi ubu nibwo buzima bw'umubumbyi harimo buzima ngiki uzinogo zivanga hawe ntabwo ufite ikibazo cyuko abafana bawe cyose abantu bagukunda baguseka bavuga bati yagiye noneho kubumba yagiye kuba umusangwa ibintu nk'ibi hese banseka ko akazi kose ari akazi akazi kose ni akazi ubu ni ugushaka imibereho siko nakubwiye ubu nta kibazo ufite wowe nta kibazo mfite kandi se yabanseka cyambere cyo ntabwo yabangaburira rumba ubu rero ubu ahantu hose umuntu ashakira y'akazi ubu naka ni akazi Masego abantu b'abastari bajya bagira inzara bagasonza babuze ibyo kurya bitewe nuko bavuga bati nimba ndi umuhanzi ni ukuririmba gusa nta kandi kazi nakora ubundi ubwo icyo ntabwo ari ikibazo gikomeye umva ari nose ko uzikora nk'indi umuhanzi nk'undi umuririmbyi hariya mu buryo bwo guhanga n'ibihangano by'intoki utumwe ibihangano by'intoki hano babu agomba kumenya kantu karahembura kano akureba na karahembura aka kabumba ugomba gushingamo igikumwe ukazamama imbabura ukayisaba mushyiga cyangwa ukazamama muri ziranenge rigura 500 yani ni ibumba bateka hano nka gucyo hano ugashyiraho agakono ugashyamo na hamakara ugateka ukarya yee irambo iki kintu uri kubumba hano ni igiki cameraman adufashe iki kintu ndi kubumba ndi gushaka nyine ndimo ndiga kubumba ivaze nako ndamenya kuri bumba neza ndashaka uburyo kinzarizamura rikaba ivaze ryandi rinini iryo nshaka ubundi nuko wowe nta byinkono na amavaze igisirimo ni ivaze nyine nshaka kubumba nuko ntararitunganya neza nta nabimenya neza ko nzabimenya abantu baraza kukwiha bavuge bati byamunaniye byamuyobeye yagiye mu ku oya nago byanyobeye bazabinyigisha wese ubundi usanzwe uri umusangwa uri umu bimeze bite ngenye nakubwiye ko ari ubwa mbere mbikose masego byagenze bite kugira ngo muhure mujye muri twahuriye mu mikino nakurikiranye umukino we nanjye akurikirana uwanjye tuza guhura nyine ahantu twitoreza hariya muri ararume tubivuga ndangwa ntuzaze mwigishe yee niko kumubona gutya rero ubundi tugomba abatabizuma kubibigisha kugira ngo bagire ishyari bajye guhamagara bituma bajya mu kigo cya gisirikare ube babwira umusirikare uti richeri rwose urazi ko mugeze kumba wa munda siye woya ahubwo naze mwigishe nawabumbe abyige naze kiriya kibumba mbye ngenze kukibumba naze mwigishe ku buntu areke kugisha ari tuzamurimbuza ubu nyina wa mbogo nta kintu ari buguhe kumwigisha ku buntu nyina wa mbogo nose nge ngiga natanze ikintu ubuntu nge nahere ubuntu ngo gutangira ubundi yare nabyiga akabimenya azaba inyungu zanjye ku mana ubundi se ari amavaze tubona ku muhanda bacuruje ari igisirimu abakire bagura abazungu bagura ubundi abumbwa nabandi aya arayisima nayibumba abumbwa nabandi abo arayibumba abumbwa n'abatwakazi bo kukakira niba byumva kanano kanje bakazanuka bimwe byabo leta izabahana ni none se niki nari amavazi y'igitwakazi n'amavazi yandi y'igitwakazi y'imwisimu so watamye ko bomba nayo ariko amava inkono zazi n'ibyo nakubwiraga bazita intwatwa inkono y'intwatwa nta cyayihiga rero umva mu mugenga abasirimu ngo musirimu ngo nubumba ngo nuteka mu isafuriya era umusirimu ufite akungo mu nzu ye akajya n'isafuriya iwe byose akabifite hamwe agateka umuceri ahandi agateka inyama uzi umuceri wo mu cyungo wowe wawuhande ahubwo inyama niyo nzi bateka mu cyungo ni ibiryoshye cyane icyayi
nuko tabi yes we icyo mucyungu ntabwo no mucyungu so tekamecya ugira ugira wa filmi zindi z'inzungu uzarewe radikwara iwa radika ntago haburamo inkono y'inyarwanda ibumba ariko se bakafata icyayi mu karu cyangwa cy'amata bakagiteka mu cyecu mu cyecu nyirakuru wabishaka ntago bibonye kunetese yishyuje amazi mu cyungu nyine akabirindo icyayi ntago bibonye bakisha mu ikombe kanwa ikindi ibyo ngo ikintu kiturasiga tekimene ku mwanya umva nawe wese ko itwaza ugapfura umuntu nkanswe ubikora ibyo ntaho bihuriye hanyuma rero icyo wari uvuze kijyanye no kuvuga ngo ntabwo mubona ahantu mugurishiriza ibyo mukora ntabwo babashyigikira ibyo wabisobanura ute ndavuga amasego ngewe mpamvu nabishaduka mu cyangwa mbikore cyane nkora imirimo itandukanye kenshi hari igihe mba ndi mu misozi nk'aho mashyamba ndimo gusenga mfite icyifuzo runaka cya kanaka na runaka ntabwo nizirikana ubwanjye ariko iyo murimo nshyira imbere cyane wo kungaburira ni wo kubumba kuko iyo nkora mba nikora kandi nzi ko bigira akamaro ahubwo nawe uzantu nkorera hisanzuye hegere nk'umuhanda nanjye hafi y'akazi kagendanye no kubumba nka buriya nk'umuntu wanyitaho akangwa ati mirongwihera akabanza ujye wibumbira hariya aho bita hajya bita nyinambo hamwe twahuriye hariya ntabwo mvuga ku kibanza cya muzehe ntabwo mpemuka kandi hasi umuntu akatajya kujya mu karuruma karuruma wumva amatanira cyangwa urabona bwa bwasi hamwe twakiniye hariya kuri convention umwe uva ku migano uriya bwasi bagura kuri convention bahamaga kurema ngo itumire ubwigenge tugwaye tuba tuba kugeza aho uri baba bambyaye baba nkoreye ikintu kimvuna cyane ni inkwi ariko buriya kagahera igisi nigize nasaba kakama ubu se wakijyaniye kubambwiye kuba kamaye warakanyambuye urambeshye ko kunda ni utwazi neza intambaraga urambeshye ubwo ngubwo ibyatsi bari byo gutwika ye ni inkwi zo gushyira zimwe zimbaho bisaba rero ko nabo n'ubufasha nk'ubwo ngubwo mu mwanya wajya gahunda yambwiye nashaka yajya imfasha numva bitajyamo cyane kuba ngo nashaka umugabo ngiye maze kugira imyaka irenze kuba nashaka umugabo nta mugabo ukeneye ntabwo nta wanga umugabo impamvu abagabo bararushya umugabo ushaka kugira ngo urateze aho ari bebi mu rugo iwe nyine yagenda yibebeje ibyo se ntibishaka nyine umugabo aramufite arabizi afite ukuntu ajya abigenza umugabo ngo baba bashaka ke kareka ntabwo ari bose bwira amasegonda ibintu bi gukora akaba arashaka iyo keya gusa ibyo bigubye mwabibona umugabo waba uri mugore cyo ureba umugabo ayimbogo nk'uko uri nyinambogo umugabo umureba icyoshye di akagenda yishimye akirwa abona afite amahumbezi niyo mpamvu abata bakagenda wowe ujya ngo uzane ugende nakureka hakiri kare mumbwirira ibyiza by'umugabo uramusuzugura oya ntabwo musuzugura ibyiza by'umugabo ni uko amenya urugo rwe akaruhahira rumva ubundi nyine akajya guha iposho nyine nawe ugahanyura ugateka umugabo usa uburese mu buriri agukunda binyuze hehe binyuze no mu buriri hose irorerere wimbeshya umugabo utamuhaye keya ngo namurigate mu gutwi ntabwo byavamo nsanga ngenda ashaje da sinashaka ngo ibyo ngibyo ngo urambwire umugabo ngo bebi papa ahubwo ngende njyane nanjye atambwiye bebi mami ugasanga ngiye kurwana nkana niyo byakwitwa iki mu bana batarimo gushaka abagabo ariko rero ntabwo na ubu ngubu barakuze ntabwo ibyo yabikora reka ntabwo ajya mu bagabo reka none se mubaze iyo ashatse umugabo akumvira amukeneye yagenze ate ubu se ajya amukenera ujya amukenera da iyo niyambere mu maraso ushobora kubibona aho yaratuma ngo yereka bimusubize ndapowa ngapowa nyine nkareba mu ijoro ijoro agacogoza icyo kirimi cy'umuriro kikazima ndi umuntu wambaye umubiri none se nagira andi nakwigira andi hari igihe uba wumva ubishatse none se ndi umuntu yajya gusura abandi yajya gusura n'abandi rwose njyewe nta bandi bajya gusura mbishatse yego wajya unkuta mu nyamba njye namba reka twivugire kuri filime tubihuze n'ibi bintu urimo uravuze uti base buri koko bande na bande nta kazi baduha nicyo gituma twigira mu bindi ubundi mu buzima busanzwe uretse ibi ubundi mu buzima uba uri gukora akahe kazi ubundi buzima busanzwe nta kintu mba nkora ngiye mba nibereye mu rugo ariko cyane cyane nkunda kubona ibiraka rimwe na rimwe byo gukina filime kubera ko abantu benshi ubungubu bafunguye amacano yabo nk'umuntu arampamagara ati ngwino nkinire nkamukinira urumva abo basebura kuko niyo batama akazi n'abandi barakama umpaye akazi umpamagaye ngira nkakina rwose papa sava bageze mu ma episode za magana ntabwo turakubonamo nyine ikibazo ni iki nyine nanjye simbizi kuko nigeze no kumuhamagara
nafata telefone arambira ubundi cyangwa akamwe ngo ari mu nama ubwo rero ubuntu uyo muhamagaye akajya ambwira gutyo nanamureka kuko n'abandi umpamagaye ndagenda nka kinape iyo uhamagaye samusurewe samusure nago igicamo menya atakiba mu Rwanda kanyombya kanyombya we kanyombya tujya dukorana nta kibazo ehe ubwo uraza kubihuza usero bya filime no kujya muri ibi ngibi byo kumba ya mavazi yo proje yawe na masegonda biraza kugenda nimbihuza soya bese nk'ubu ngubwo nzamara nk'iminsi wenda nashomye masegonda nzajya nza tubumbe urumva nzaba nanabimenye kanjya kugurisha mavazi ubundi wabimenye rwose mu kanya turubuga namenye nyabone masego wenda tugana ku musozo biraza kugufasha iki gukorana na nyina wa mbogo w'umustari mu kazi kawe biramfashe cyane kuko no twifatikanye biranejeje ari kumwigisha n'undi wabona bishaka azahamaga kuyanamira azaze mwigishe umva ukeneye kujya ngo yige akazi nkaka kazi ni kazi kazi ni kazi ibi bya amafaranga mufite mute byose gani hano byose ni hano iyo utekereza neza icyo ukoze werekejeho amoko yawe n'umutima wawe byose bikunze bikugirira umumaro hahava igishoro ugasanga uruhutse gutega amaboko rubanda bujya gutega amaboko ntabwo ari byiza ni kuko unagira umuntu umbuza kubikora waba mpemukiye cyane kuko iyo mbikora nta nicyo nkira ntacyo mbura umunyu uruhare amavuta araboneka buri kintu cyose ahantu nkuru mwambura wo kwambura wakinisha wowe ako kanyama keza nk'agakanga gahekenya nashaka n'uwo mutipe wavugaga nyine kwa gahunda kwa je ibyatsi yo gusangira nyine tukayigusangira tukavugamo tukemuye ikibazo tukemuye ikibazo w'amagambo akabuye abavuga bakavuga ngo njye mvuga isuku niko nzazira abapakenya bankuzuza mutera amabuye ngo ntawe aruta uwo mwanya nkahita nkuruta ahubwo ngo ni umukecuru hamujyana no kwiringi ryiza niye wana Wara mufata ukamunywesha ubundi mugita mugenda. Ariko amagambo ujyaye uzana tubwa akamaro k'ibikorwa dukora. Tuvuga umumaro. Masago. Ntatubu ngo bakangaka sine ngiye kugakora nka kandi bashyiramo buri. Eh wabinyo ngo wazamutse ibyo ukora ahubwo yeso. Uri buje n'ubundi agumye. Yes, hano kwiga kwa masegonda kwiga gukora ibijyanye n'ibumba n'ubuntu niko avuze. Hamagara kuri iyo nimero uri kureba ya masegonda maze nawe ni mukeneye kwiga uze wige. Buriya umwuga ni umwuga ntibinoroshye kuba muri Kigali nta mwuga uzi mwabantu. Umwe niyo mpamvu nyina wa mboga abayeho kubera filime yongeyeho n'ibindi n'undi mwuga wa kabiri gerageza ugira ikintu umenya nibyo bizatuma ushobora kuba muri Kigali ngwino kwa masegonda kwigishe ku buntu hamagara iyo nimero ubundi mwiganirire cyase nimba ari ubufasha bundi ukeneye kumuha cyase inyunganizi n'ibindi bigiye bitandukanye masegonda muhamagara biroroshye nimero muri kwireba ku kiganiro masego genda tashye nuko nareshya nuko washaga gukubitishije inkoni ngufi n'afite nenda kwimye niko navuze giye buriya uwo mugani w'uvuga uko bawuvuga akangaka re akanga inye nk'ubu ko uvuga ndabibure se umugani bawuvuga gute isari se urabona akangaka reka nguhe akamaro k'akangaka gakoze gutya ugashyira munsi yandi batereka amavazi yashyizemo amazi yakagejeje hano ajya ku isima hati mbose bakita rero akavure k'ivaze uriya mugani buvuga uko bavuga uwo mugani mvuze ngo ugukubitisha inkoni ngufi ntabwo aba kw'imyindenda ayifite niko mvuze ugukubitisha inkoni ngufiya kayikwasa ariko ikagera hano mu gutwi ntabwo aba kw'imyindenda yatuma ujya hano mu irugo ubwo ikitumva ni iki mamahoro urabona aba ni abana bo mu wa mbere mu wa kabiri mu wa gatatu ubundi se wowe ibyo ari bugaduni ubwo ntabwo uri kubyumva byone abagira ngo atere urunguri nanjye ngo ndabimenya ntabwo nari mbere ibiki nyirambo ukize nyine ngo ukubitishije harya ngo ikira inkoni ngufi inkoni ngufi ntabwo ko inkoni ndende nyine habajya abagaya bari bakabapinga uko umuntu aje nuko ari mujye mwiga no kunyurwa ariko niba ari uw'inkokora amazi niba ngo nuko arameze gisigara ugurumana nyine mwe mba mfite imirire adanje akabagereje n'abagereje inyurwa nuko nk'uko wagereje ngo ari n'abayiyanga hano sitori zari sitori yabo twari kumwe kuri Favre TV reka mbasezere cyane murakoze cyane ndabakunda kora subscribe kuri channel yacu kugira ngo duhorane umunsi ku wundi ciao ciao